Hey guys, nk'ibisanzwe ni Valence Benman, nkaba nifuje ko uyu munsi turebera hamwe ukuntu warinda WhatsApp yawe ukoresheje two step verification code. Iyi ngiyi akaba ari code ushyira muri setting ya WhatsApp yawe, ikaba yagufasha kuba wakwirinda ba rushimusi b'urubuga rwa WhatsApp, kuko hari abantu bakoresha amayeri menshi bashimuta WhatsApp z'abandi bagamije kuba bazikoresha mu bikorwa bibi harimo nk'ubujura. Akaba ariyo mpamvu nashatse ko uyu munsi twigana ukuntu ushobora kuba warinda WhatsApp yawe ukoresheje two step verification code. Tutarakomeza, muntu utarakora subscribe kuri channel yanjye ariyo yitwa Update Online Class 2 Software and ICT Skills, kora subscribe maze video yose iri update ujye uyibonera ku gihe. Umuntu uri hafi rero afate telefone ye tujyanirane turebe ukuntu washyiramo iyo verification code muri setting ya WhatsApp yawe. Uraza urebe muri screen ya telefone yawe ahantu hari application ya WhatsApp, uze uhakirike. Numara kuhakirika izafunguka, nimara gufunguka uzaza hano hari utudomo dutatu, then uhakirike baguhe screen nanone imeze uku nguku. Uze hano hantu handitse setting, naho uhakirike. Nurangiza nabwo wongere baguhe screen ya telefone yawe imeze uku nguku. Uze hano handitse account, cyangwa se abafite telefone zirimo ururimi rw'igifaransa hazaba handitswe konti, then uhakirike. Uze ahantu handitse two step verification cyangwa se verification des étapes, uhakirike bahite baguha screen nanone imeze uku nguku. Uze hano handitse turn on, naho uhakirike, then bazahita baguha screen ya telefone yawe imeze uku nguku, baguhereze na keyboard ushobora kuba wakoresha ushyiramo ya code yawe cyangwa se ya mibare yawe ari nka code ya WhatsApp yawe. Then uze iyo mibare yawe, urabona ko bakubwira ko ari imibare 6 ushobora kuba wakwibuka. Iyo mibare yawe uyishyiremo. Urabona ko ngewe hano nashyizemo 1 2 3 4 5 6. Then uze ukirika hano handitse next, bagusabe confirm your pin, ya mibare washyizemo wongere uyisubizemo uyikonfirme. Then ukirika hano handitse save, then ya verification code yawe izahita iba successful, ku buryo ki umuntu wese uzagerageza kwinjirira WhatsApp yawe adafite iriya code, atayizi, bizamugora. Guys, so thank you very much. Nongere nibutse umuntu utarakora subscribe, kora subscribe, unakore share and comment. Iyi video ibashe kuba yagera kuri buri mwe wese ukoresha WhatsApp. So murakoze cyane, tuzasubire mu isomo ry'ubutaha. Thanks.